Wanije phone nkagira utuntu nirebera. Sawa. Maze telefone yawe igihe wowe ucata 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 byibuze ahantu na hari ubwo wari wambwiye ngo ninakore 5000 telefone gukora kuri telefoni iki kintu cyose meza mbese rero. Ariko papa, uno munsi uriya mukozi yatetse neza kabisa. Ibi biryo biraryoshye. Biraryoshye ntabwo Kugeza ubwo uno munsi noneho sinzi ukuntu yatetse, ariko n'ubundi byabaga ari byiza. Mperuka kurya bino biryo mama agihari. Wamugira. Papa basesure. Mama akiri hano si wapfe ku mpande ukabwira ngo mama umusaga iyo undi mugabo ukabwira iki n'iki ndetse gukora ibintu by'ubugoryi ngo ntagakinyizera, none ntari gukora iki mu gihe wamaze kumenya ko natamwizera ntamurambiwe ari njye mugabo wanjye. Wowe mwana wakoraga iki? Ntabwo ruraga wicaye utazi kujya he, uzamarira nariraga mu buriri umugabo nahoraga ndira amanywa nijoro. Wa ubyumve se mana. Ese ubundi bamwirukanira bike murekera hano? Irya cyangwa ubireke, ariko icyo nakubwira cyo ugabanye umunwa ubuntu bw'ubugambo. Ubugambo siko wagira ngo wabyawe n'igiti, ntabwo wagira ntabwo uri umwana wanjye uhora utura. Ukuntu uko yajyaga mu bandi bagabo, none se nyine nimba utamuhagije, nimba utamuhagaburira ngo ahage. Iyo ngeso ntutayicikaho yo kuzamura umunwa ukawugira nk'uw'imbeba yo gukuraho umwana. Wagira ngo hari umuntu twapfishije. Please please, wambabarira siko nimba ari no gupfuka umbwire mfukama, ariko umbabarire ntabwo bizongera ukundi. Ubundi kubera iki wifata ukajya mu bandi bagabo? Ngiye wamburanye iki? Ese basi ngeza muri korodori ntabwo njya ngera mu byumba ngo ninjiremo nsesere? Wazansobanurira nkamenya nimba natajya nsesera.